Ahita Kalisa Joseph. Kalisa Joseph, muri mu maboko atari ayanyu, murazira iki? Mwebwe ibyo mwemera ni ibi? Murakoze. Ni ukuvuga ngo byari byose nubwo muhagaze hano muri itangazamakuru, ibintu byose bandeganga ndagira mbabwire ngo ibyo nemeye nabyemejwe n'inkoni. Urugero nabaha, ubu murebye hano ku amavi yanjye ukuntu ameze, anyemeje ko ngomba kwemera ko nkorana n'aba bantu, kandi aba bantu muri kubona badufotoranye, aba bantu ntago mbazi pe. Bamwe baje bagenda neza nyuma babaza kubwira itangazamakuru ko bakubiswe, nabyo mu bikomozo mu tubwire. Reka ntangirire kuri icyo ariya n'amatakira ngo ngira ngo iyo abantu bakora ibyaha bihishe bakaza kugaragara, buri gihe bashakisha izindi mpamvu zishobora kuba zituma barabikoze cyangwa se barafashwe. Biriya rero n'amatakira ngo icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni uko iri tsinda nk'uko muribona tumaze amezi 2 dukurikirana ibikorwa byaryo, kugenda kwiba abaturage, bakorera ubujura bushukana, icya kabiri bagakora iterabwoba kubo biba, icya gatatu no kwitirira icyo batari cyo. Ibyo rero byose ibyo ni ibyaha barimo gukekwaho. Muti babigenzaga bate rero? Bakoraga ibyo bita komande, bakavuga bati twebwe dukeneye ibicuruzwa runaka, bakagenda bakabifata, barenze bakagenda bakabigurisha ku giciro gitoya, hanyuma umwe muri bo akongera akagaruka inyuma yabo akavuga ati kuki mwaguze ibintu bitagira fagitire, barangiza bagahita uwo muntu bamwaka amafaranga n'ibyo bintu, ndetse ahenshi bakabitwara bakabibambura. Aba bantu rero ibyo bakora ntabwo ari byo, ngira ngo tumaze iminsi tubereka abantu uburyo biba cyangwa se uburyo bagenda bagashuka abantu, ibintu mikorere nk'iyi ntabwo ari yo. Hari undi dufashe mu gitondo muri aba bantu 8 nk'uko mubivuga, wakoranaga nabo, ariko none uko byagendaga nuko yakoranaga nabo, uwo yakoranaga nabo twari twamufashe nawe rero yaragiye kwiba umuceri za Muhanga tone 2, nawe rero duhise tumufata aza muri abo. Bigaragara yuko bafite amatsinda bakorana, kandi icyo twababwira nuko tuzayafata yose. Ntabwo ari ubwa mbere, si ubwa kabiri, nta nubwo ari ubwa nyuma. Ubwa nyuma gusa kugira ngo iyo abantu bashobora kuba baretse kwiba, ariko mu gihe bakibikora twaba dufite amakuru y'umuntu umwe wibye, bidutwara icyumweru 2, 3 abantu bagafatwa. Nicyo twagira ngo tuvuge. Hari ibyo mwavuze by'iterabwoba ndetse n'ikwitirira umwuga badakora, babigenzaga gute? Icya mbere nuko bafite pistori cyangwa se imbunda yo mu bwoko bwa masotera ariko y'igikinisho, mwayibonye twayiberetse. Icya kabiri icyo niyo bakoreshaga batera abantu ubwoba. Icya kabiri ni ikarita igaragara ko ari ya gisirikare bahimbye yiyita kapiteni, ariko noneho hajemo n'ikindi cyo guhindura amazina, ngira ngo umuntu umwe muri bo avuze amazina yitwa kandi atariyo, n'ibyangombwa bigaragaza yuko mu by'ukuri atari amazina yise. Murumva rero yuko aho kugira ngo banavuge yuko ari amakosa bakoze, urumva barongeramo ibindi byaha iyo bageze n'ahangaha ku buryo bw'umugaragaro. Numva rero atari byo. Hari agaciro n'amapingu tubonye, amapingu na ya polisi ari amapingu nayo ni ibikoresho by'inzego z'umutekano, navuga polisi ntabwo wemerewe kuyatunga, ntabwo wemerewe no kuyakoresha. Nabo barayafatanywe. Hari agaciro k'ibyo wenda bari baramaze kwiba, niba gari mwakatubwira, hanyuma bahamijwe n'icyaha bahanishwa iki? Barakurikirana n'amategeko. Ibyo ngibyo by'icyaha nibaramuka bamwe n'ibyaha, inkiko nizo zizagena igifungo bazafungwa cyangwa se n'amande bacibwa. Ibyo reka tubireke kubera yuko n'ubu ngubu baba twita yuko ari abakekwaho ibyo byaha. Uriya wita karika, hari uriya bavugaga ngo yigeze kuba n'umusirikare, ariko bakavuga ngo ibintu yemera ngo yabyemeye kubera ko ngo bamukubise ngo baramuvuna. Ayo ni amatakira ngo ntabwo waba ufite iriya karite, ufite masotera nk'iriya y'igikinisho, uhimba amazina ngo nurangiza ngo uvuge yuko babigufatanye uzagira ikindi uvuga. Ubundi iyo ubaye intwari wemera ibyo bagufatanye. Ubundi amazina yanjye nitwa Alexis Faisal, abandi umuhanzi nyarwanda. Wenda na ikosa nakoze, nabashije kugendera mu kigare gute, ni ukuvuga ngo kuba ndaha ntabwo ndaha ari uko ndi gushinjwa kuba nibi cyangwa se ndi umujura. Kuba naragendeye mu kigare cyabo ntazi aba ari bo ibyo bakora, umuntu akampamagara akambwira ati mfite imari hano
ngwino utugurire nkaza imari nkayigura ubwo ntazi uburyo bayibonyemo. Iyo mari ni iyihe wafashwe gute? Tubwire neza uko byagenze niyo mari tuyimenye. Mu buryo nafashwe nahamagaye umwe mubona ifite nimero ze mbo nese biti ni sawa ni tubonane gute umwe nse ushakira iki titubonane ndamugana okay ntereka nze tubonane nta kibazo mbo muhamagaje kundeba aza ari kumwe n'inzego z'umutekano baramfasha. Hariho ko mwari mugiye mu ruhango kwiba tone 2 z'umuceri ariko ibyo byose uri kubicira uruhande. Mu ruhango nge yari yambwiye ko hari umuceri uriyo ariko ntabwo umuceri begeze bawuzana n'ubundi uracyari yuri nta n'amafaranga negeze ntanga yo kuvuga ngo nawugura rwose. Wari wemeye ko mwari mugiye kwiba? Nge nari ku mwari mugiye kuziba gute? Ntabwo ari muri ubwo buryo. Ni ukuvuga ngo nabwira uburyo ari ukuwiba uwawibye abaranga akavuga ati umuntu yangibye cyangwa se yaragiye kunyiba. Mwari mugiye kubigenza mute nyine? Ni ukuvuga ngo ni uburyo bwo kuba yawugura wenda n'uce muri Rwanda Revenue gusorwe ukaza ari fraud ariko ntabwo uvuga ngo runaka yaje aravuga ati jewe Alexis Faisal yangibye umuceri cyangwa se yagize gute na gute. Umuhanzi se iby'ubucuruzi babigezemo? Mbo umuziki ikintu utakora cyonyine kuko ufite umudamu ufite n'abana. Umuziki rero kuba nawukora ntabwo byatuma nakora bundi kandi n'ubusanga ndi umucuruzi nanjye ndacuruza. Aba bantu mumaze igihe kingana gite mukorana? Mbo nukumenyana bisanzwe nta gihe kirenze nk'ukwezi kumwe tumenyanye nabo. Icyaha wishinja ni ikihe we kuba uri hano? Icyaha nishinza kuba nararenze ku ndangagaciro z'umunyarwanda cyangwa se z'abahanzi nkuko tujya tubihugurirwa hirya no hino batandukanye nkaba najya mu Kigali ntazi uko gikora. Ikosa ryawe wemera ni ikosa nemera kuba naragiye gukorana n'abantu ntazi ibyo bakora. Mukora n'iki? Mugiye gukora n'ibiki? So wenda navuze ko bampa ibicuruzwa ntazi ko babiguze ntabigura nanjye muri ubwo buryo babimera ku biciro bikeya rwose icyo rwose nabyemera. Icyo bambwiraga ko babibonye fraud bitasozewe wenda nkavuga ni wa mugani niyo mpamvu bankaturiye ariko nta muntu ushinza ko ari ikintu ngenegeze mwiba kabisa ntabwo ndi umuja no gunjya niba. Murakoze cyane. Murakoze nawe.